good moment ntazibagirwa stress ibamo nyine yande burya tuje kuba imodoka ije kubafata sasa bazirageze buryo ugomba kuba kuri stage ya mbere nagiye yo nemsenga yari ya Davido yaje mu Rwanda giye yakoranaga na J-Poli fitu umucece murumva buriya stage ari ukuntu dukoreraho n'ibintu twarateguye bitewe na situation tuhasanze. Now another milestone muri MTN Iwacu Muzika Festival ku yindi nshuro, ibihe bidasanzwe with our special MCs na DJ Mc Buryohe, Bianca baby, DJ Tricky. Muraho mumeze neza? Hi, how are you? Hello. Utavuga mu gifaransa? So avuga salut. Salut. Ah. Salut les amis. Oh, salut. Comment vous allez, monsieur Mabobo? On est très bien. C'est bien. Et vous? Et vous? C'est cool aussi. Ah, ça va aller. Cool, naiba muri French. Okay. Now, ubwo rero muraza kunyemerera nyiyobore kuko muri abanyamakuru ariko ubwo muze kwiyaranja haba umuntu ukiyobora. Twagutoye. Ndabashimiye cyane. So, Buryohe, Bianca, DJ Tricky. Reka dutangire gato kuri ku rugendo nka MC. MC ngo wayitangiye ryari buryo? Yanjye personally muri rusange ya Iwacu Muzika. Yawe personally? Natangiye kwemsinga mu 2012 nibwo nagiye kuri stage ya mbere nka MC. 2012. Ariko nabaye umunyamwuga 2013. 12 watangiriye? Natangiye ibintu by'ama promotion bibera nyine mu ntara, mu mihanda, apana ariko imihanda yoroshye, imihanda ikakaye. Ntangirira bwa mbere njya kuri stage, nagiye kuri stage hano bita muri, ni muri Gatsibo niba ntibeshye. Muri promotion imwe muri company zari zihari zikora ibintu bya telecommunication. Yego. Ubwo 2013 nibwo nabaye official MC nyine ndimikwa. Urimikwa? Hari uwagufasha ukuboko arakwimika biremezwa ko MC Buryo yagiye kuba official MC? Urebye ntawe nariyimitse ko byari bikenewe rwose. Yego. Byari bikenewe ko wimika. Well, abantu bakubona ku stages zitandukanye bakumva ngo MC ni Buryo n'ibindi. Buryohe ni izina ryawe? Oya, ntago ari izina ryanjye. Mfite amazina niswe n'ababyeyi. Buryohe ni izina ry'akazi niswe n'abamama b'ikamemba hano bita kuryambere. Barahazi. Kera nari mfite izina nitwaga MC Blues. MB Blues. Ariko riga komplika abafana kurifata rukana abafana bagorwa bakavuga ati bakabura n'ukuntu banyita. Abamama b'ikamembe nagiye mu bitaramo nyine byimwe muri no company turikumwe hano. Barande baruga ati uri MC Butamu. Mita mbishyira mu Kinyarwanda mba Buryohe. Uba Buryohe. Ubwira indi zina ryo kuri niri? Ntakirutimana Khalifa. Ntakirutimana Khalifa. Mashallah. Khalifa ni ijambo ry'icyarabu uzi icyo rivuze? Yego. Bisobanuye iki? Leader, umuyobozi. Yego, Khalifa rero niwe turi kumwe aka MC Buryohe. Reka manze nkomeze kuri Bianca baby, then ngaruke kuri DJ. Nze no kumva impamvu yinjiye muri crew. Naho byahereye. Feel free. Nibyo rwose. So, Bianca baby. So happy to see you and to be here with you. It's a pleasure, it's an honor to be with you as well. MC Bianca, ijwi ry'igitangaza, umunyamakuru w'amateka, mwiza, very sexy. Yes. Wow. Como dafana dorishari. Wow. Gira gengo girishari ni. I can see. Wabonye? Ariko nta kibazo nuko tubanye. Nuko mubanye. So Bianca, urugendo rwo gukora MC ubyitangazamakuru kuri Buryohe ntabisize. Wahereye mu itangazamakuru, wahereye mu MC? Nahereye mu itangazamakuru. Byagenze biterewe kugira ngo wisangure uri kuyobora ibitaramo? Sha buriya credit nayiha Buryohe kuko niwe muntu wampushinze cyane gukora bino MC. Khalifa koko a true leader. Nago show ya mbere nakoze
yari ya stage ya mbere nagiyeho yo nemusenga yari ya Davido yaje mu Rwanda igihe yakoranaga na Jay Polly mfite umucece murumva basanyira nyabone mugabanye naza gutaka ubwoba nari mfite ubwoba ntazi ngo umuntu najya kuri stage aravuga iki narabyibuka icyo gihe naranaguye byiza bisukuye cyane waraguye kuri stage oya nari ngiye kujyaho nyine kubera umucece kubera ubwoba bagintroducinze ngiye kujyaho none icyo gihe nambaye na heels irabona iyo uva backstage haba hari nyine imigozi myinshi kugira ngo ibicometse ku mabafure n'ibikisinze nyuraho ntayibonye urukweto rufatamo ndabandagara bisukuye none se Bianca MC Buryohe icyo gihe n'ubundi yari ahari cyangwa uwo munsi warikoranye cyangwa ukorana n'undi munsi nakoranye n'undi munsi ntabwo Buryohe icyo gihe twe tutaranamenyana ahubwo tutaranahura hanyuma ukaba yaragupushinga gute no kubikora mutarahura urumva nabikoze iryo rimwe ndahashira igihe nyine ni nabwo nahuye nawe mu itangazamakuru dutangira gukorana akajya mbwira atari kumva numva hari ukuntu iryo jwi nta kuntu twari byaza umusaruro tukajya tujya kuri stage namwe ndakurahiye uwo sinjye njyewe wagiye kuri stage nkagwa ubwoba bwari ntabwo nasubira muri biriya bintu arambwira ati you got this reka tubikore njye nawe ndabizi neza ko twabikora urumva icyo gihe ariko yarakoranaga n'abandi ba MC na ndumva atari ngombwa kuvuga amazina yabo akambwira ati niba runaka ashobora na runaka ashobora wowe byakunaniza iki n'uyu munsi baracyari hasi bande ntabwo uri kuvuga baracyari hasi bamwe nta nubwo nkibabona bakubiswe amashoti baragiye ntabwo nkibona bagikora n'ibyo bashaka ko barabivuyemo cyangwa se baragiye hanze sinzi uko bimeze urumva rero kuva ubwo nibwo nyine byatangiye kumpushinga turakorana mbona biri kugenda bivamo gake gake mwe mubamubona bitavamo bivamo cyane ariko mbere yo kungaruka kuri trick hari akabazo kenshi abantu bakunda kwibaza umukobwa kwemusinga abantu bakwitegerereza ari wowe turi kureba nk'umukobwa hari uko biri kose hari challenges zagiye zivuka aho ngaho hari nk'ikigeze kuza kiragukubita wumva kabisa uretse kugora avuga ati ariko ibi bintu banza erega Imana ishimwe no kukugwa nta muntu wabibonye n'injye wabibonye n'abari backstage nuko mbaraguye nyine nkivamo ariko ubundi naraguye ndabyimenyera nta muntu wigeze abimenya uko abamisi ukuntu bambara abantu tubari mwe turi kureba gusa ntabwo nzi ko wenda hari challenge ya danger navuga ko naba narahuye nayo ku bantu simbizi ariko ngiye ku giti cyanjye iyo ubwoba kabisa nahuye nayo na n'ubu ndacyahura nayo kuko ubwo mwebwe koko iyo mugiye kujya kuri stage ntuvemo ndacece ariko ngiye ku giti cyanjye niyo ngiyo y'ubwoba ibindi ntacyo na kimwe kiza cyinshi nege kabisa. Now Tricky, yes how are you? I'm fine. You good? Yeah, neze sawa kabisa. Urusa neza ubyitaho cyane cyane kabisa. Yego, so Tricky utangiye kudija official wabitangiye mu mwaka 2019 kabisa. Muri za September, October. Hari ku stage hari mu Bushinwa icyo gihe nyine byabaga bisanzwe mu bars cyangwa wenda tuvuge hari nk'aba diaspora ko nyine bavuga ngo diaspora y'ahantu bakakwifashisha ugacuranga haje mu ambassador nyine yabasuye bakeneye nyine gucuranga gutya ahantu nk'aho kabisa ngenda amenyera. Yego. Hanyuma se Bianca na Buryohe mwahuye gute na DJ Tricky? Twahuriye mu isibo kuri televiziyo. Tricky akora ikiganiro bita Chapa Chapa natwe twicanga muri Takeover. Oya ari dialo yajyaga mutumira. Dialo yajyaga mutumira mu kiganiro cyacu cya Takeover akaza nk'umunsi umwe agakora ego na vendredi mesha kwa gatanu. Tubona ni muzima kabisa. Urumva wakigereza. Turi ikipe Itsinda band. Turakegera dukora yitwa nakana. Tavuga iryo zina. Mwayihaye irihe zina? Babarira banaye.
ahubwo dushakira akazi na hamwe k'itsinda ryanyu muri batatu nzakababwirira nitugera i Huye nzaza nakazanye so urwo rugendo turarutangiye bamwe n'aba MC babiri DJ Turikumwe muri kumwe nawe ni ahantu murajya gukoramo umusize byagenze gute kugira ngo mugendane mu mishinga myinshi twarahuje that's one buriya bino bintu dukora haba mu kwemsinga haba mu mwuga w'ubunyamakuru bisaba abantu mukorana ko muba muhuza muba mwiyumvanamo so ni umuntu rero twahuje cyane kabisa cyane ku rwego rw'uko nyine nta nubwo twebwe twegeze dufominga ino groupe byarikoze ugasanga niba ari umukire runaka ashaka kuduhereza ako kazi akavuga ngo aradushaka turi batatu dutangira nyine dukora gigs turi batatu bigeraho nyine birafata turafatisha nyine nka groupe y'abantu batatu yego so Buryohe MTN Iwacu Muzika Festival uyu munsi ni ikintu gikomeye ni serukiramuco rikomeye mu Rwanda bwa mbere uryisangamo cyangwa se bisanga ku rubyiniro rw'iryo serukiramuco hari mu mwaka hari mu 2019 nibwo bwa mbere ryari ribayeho nibwo ryari ritangiye mbere haba banje Primus Guma Superstar nagiriwe amahirwe yo kuyamsinga season 3 zayisoje hanyuma irangiye hakurikiyeho MTN Iwacu Muzika ahubwo itari yitwaga na MTN Iwacu Muzika ariko yitwaga Iwacu Muzika Festival ndumwe mu bantu bagendanye nayo ko twatangiranye nka show nk'esheshatu n'abahanzi ntago baperformingaga hose bagabanaga abazakubita abazaririmba muri iki gice abazaririmba muri iki gice hanyuma ndanashimira cyane EAP yangira icyo cyizere ndumve niyo event narayemusinze ngenyine intara zose biraryoha uretse ko nyuma yaho gato nyine hahise hazamo covid Iwacu Muzika yimurirwa kuri televiziyo y'igihugu biba ngombwa ko ntakomezanya nayo sinzi ukuntu byagenze ariko isubiye kuri tele icyorezo gicururutse mpita nkomeza Itsinda cyarimo bwa mbere guhura na Bianca rero kuri stage MTN Iwacu Muzika Festival ni nyuma ya covid Bianca yego ni nyuma yayo icyo gihe Tricky se nawe yarahari urumva genge nibwo yari kuvuka dusa nkaho turi guhuza imikoranire Bianca ni umuntu wa danje nabonyemo ubushobozi burenze kuri MCing turanabihuzanya turakorana iyo stage twayikoze neza ntago nzabyibagirwa hari mu karere twarazengurukanye turere twose kabisa twikojeje za Rubavu za Musanze turajegeza za Huye turashwanyaguza ariko nyine nibwo twari dusa nkaho turi kwinjizanyamo ntuza gahunda zacu zose nibwo bwa mbere bari babonye mu DJ ubyina bari bamenyereka aba DJ abantu baza bagaplayinga music ariwe Tricky araza bakubita amapa barabikunda turabyagura birakura tunaboneraho kubateguza uyu mwaka ko bazabona ibintu bidasanzwe uyu mwaka bazabona ibintu bidasanzwe Bianca icyo kintu uracyumvise cyitwa MTN Iwacu Muzika Festival bwabwo batubwiye mbere mu gutangira bwaragaragaye hanyuma kwibaza abo bantu bo kuri teha batari wenda n'abanyakigali kandi nabo barya show basa neza icyo gihe mu ntekerezo zawe harimo iki wabonaga iki ntago ubwoba riga mvuga abari bwa bwoba utarazamuka kuri stage ariko iyo uzamutse ukagera kuri stage ukareba ukuntu abantu bakwakiriye urukundo bakweretse nta nubwo umenya ahantu ntago umenya bwa bwoba ahantu wise bujye vibes zitaziza nyine urumva iyo mu ntara bwa mbere ngarutse ku kibazo warumbajije gutekereza abantu bo mu ntara ikintu cya mbere ubanze gutekereza bari mu judging ku myambarire cyo ni kimwe wenda sindi bambona na tatuwaje bari buze kuvuga gute maybe bari butokesha uyu mukobwa mwatuzaniye afite ibintu urumva hari nyine abahaba ari abantu bafite imyumvire igiye itandukanye iyo myumvire rero uyikubira muri bwa bwoba ubwo bwoba bukakumotiva kujya kuri stage ukavuga ngo ibyo bantekerezaho cyangwa se ibyo bateganya kumvugaho
reka mba proving wrong. So iyo ugeze kuri stage ubwo wahita bugenda okay aba ni aba people banje kabisa. Tricky mu gutegura imiziki uri buze gusangiza abantu kuvangira abantu bishingira no kuri audience iraho ngaho. Icyo gihe none kuri stage MTN Iwacu Muzika Festival hari cyahindutse mu mitegurire yawe mu bintu delivering kuri stage? Cyane kubera ko buriya buryo afite nyine credits nyinshi nanjye banamuha nka credit kubera ko ndumva nka mbere hari nk'utuntu twigeze gukoranaho duke mu ntara iki njye ntabwo nari mbimenyeye byo gukorera mu ntara akajya gutyo tukajya nk'ahantu wenda akambwira aha hantu kuko we bana yahozeho rero nyine abazinga aha ngaha bakunda iyi style iki none nagiye nyine nkashyiramo ka kantu ka common sense ko kumenya ngo niba ari iyi ntabwo zaba indirimbo 3 gusa reka nanjye ngerageze ndebe bijyanye na mood abantu barimo tubihuze none ukabona wenda nka Bianca amaye nka idea buryo amaye nka idea gutyo buriya stage ari ukuntu dukoreraho n'ibintu twarateguye bitewe na situation tuhasanze. Birenze umuziki birenze n'ibyo mubona kuko muri mu bantu barebana na bari abaturage gihe kinini muri kuri stage mubona iri serukiramuco MTN Iwacu Muzika Festival ibasigira iki mu iterambere rirambye ryabo? Dusigiye ikintu kinini iyo mubareba abantu kuko mubabona kenshi ibasigira ibyishimo mu mutima mu buzima busanzwe barishima pe kuko ni hahandi usanga uzabibona kenshi ni nk'iyo turi gutaha umurongo ntabwo buri kurangira wo gutaha kandi ugasanga wenda bari kugenda baganira ibyabereye mu gitaramo niyo mwanya mwiza babonye kubona abahanzi babo bakunda gutaramana nabo bishimanye babonana face to face ni iserukiramuco mbona sinzi ikintu nabivugaho kuko abafana barishima barabikunda umwaka ujya kugera waryo igihe cyayo sezo ya Iwacu Muzika Festival ijya kugera abaturage bumva banyotewe bari excited cyane. Yego so Bianca mu turere dutandukanye ujyamo ukareba vibe hari umuntu abamva ko vibe ari Kigali gusa uko biri kose muri iyo myaka yose umaze kugendana na MTN Iwacu Muzika Festival hari ubudaso wamaze kubona mu mujyi wa Kigali n'uturere dutandukanye tu Rwanda? Vibe iba mu ntara y'Uburenzi ya Kigali. I would say that. Kubera ko i Kigali bafite ukuntu bifunga uri kubibona bifata nimbye nasubura runaka ari wowe ko biciriritse reka ngume nicaye abavuga bose ariko mu ntara nkuko Buryohe yabivuze MTN Iwacu Muzika Festival ijya kuza umva bari excited handa nyine bavuga kwa gatandatu biragera kandi koko ukabona vibe bafite iri hejuru bakiriye abahanzi babyakiranye urukundo barahaguruka bavibingana n'abahanzi baririmbana nabo babyinana nabo ibyo rero biratandukanye ari Kigali. Tricky uyu ni umwaka utari wa mbere kuri wowe uko biri kose buri mwaka habamo ibihinduka no gutegura ni umwaka wabateguye gutaba abantu kuko ngira ngo umwaka ushize twatangiriye i Musanze ariko bisa nkaho byahindutse turi butangirire i Huye uyu mwaka none mu myiteguro kuri Tricky bimeze gute? Uyu mwaka rero ukuntu ibintu bimeze abantu bari kugenda baba abasirimu cyane sinzi niba niko nabivuga kuko nk'ubu uretse iwacu hari utundi dushobora njya nkorera mu ntara agenda wenda nka nyine cyangwa tukajyana hari ukuntu nyine ubona hari ukuntu abantu basigaye bumva umuziki cyane bitandukanye n'ibya mbere. So this time rero hari ukuntu nyine nagiye mvuga reka updating abantu ko hari nk'indirimbo dutinya nko gucuranga ntabwo ari buzimenye ariko nagiye ngira ka experience ko kumenya ko abantu basigaye bazi umuziki ubu this time kabisa umuziki wose ugomba gucurangwa. Nibizi batangaza mwumvishe nk'inyamerika nka hip hop y'Amerika tuyicuranze kandi bakayivibinga tu. Nice. Bianca Buryohe ubundi abantu bakunze kuvuga ariko aba bantu na MTN Iwacu Muzika Festival bihurira he uko biri kose reka tujye no mu myiteguro abantu banyu babakunda kuko muri part y'abantu bamaze kugendana n'iki kintu hari ukuntu abantu babategereje mubiteguye gute rero? Miss Nene tegereje ko icyo kintu bari cyuza kutubaza ubundi icyo kibazo bari kukibaza reka ngiye mbwire abantu bari mu ntara zitandukanye mu bice by'igihugu bitandukanye bizaberamo iri serukiramuco ntuzamisinge na rimwe performance zacu
ukwemeza abahanzi bafite performance zabo ariko natwe dufite performance zacu kandi zitoroshye hameze ni ukuvuga ngo abantu rero mwariherereye na trick mubyigaho ubu ngubu twari turi muri Brazil oya ku mucanga ni wantu turi korera imyitozo oya nose nkubeshye tuvuye Brazil twari turi korera kitozo za Brazil aho ngaho mu birwa Bianca n'umuntu ukomeye turikina umuntu ukomeye twarateguye dufite ibirungo ibinzari piripiri manga dufite za simba mbiri zose zivangiye muri performance zacu ubwo rero abantu bazareba Iwacu Muzika ntimuzacikwe hari ibihe byiza Bianca uvuga ati ko MTN Iwacu Muzika yankuye aha inshyira aha ibi bihe ni byiza ntabwo nzigera mbyibagirwa nagiriye muri MTN Iwacu Muzika igihe mvuze ngo ni igihe runaka nabambeshe igihe cyose ngewe MTN Iwacu Muzika Festival nigiramo ibihe byiza kuko nunguka akantu kamwe tubiri dutatu dushyashya mu buryo bw'imikorere mu buryo bwo guconnectinga n'abantu kumenya icyo bashaka kumenya icyo ugomba kubabwira mu gihe cya nyacyo ngewe zose kabisa ni sawa ngewe wenda sinyifurije ko izavaho ariko igihe MTN Iwacu Muzika izaba itakiriho nzakumbura bisi yayo tugiye mu kazi tugiye kwa gatanu turi kumwe n'abahanzi n'abantu turi kugenda turi mu story tukagarara tugasoba twihagarika urumva nzakumbura mu buzima sound check nzakumbura siporo good moment ntazibagirwa stress ibamo nyine yande burya tuje kuba imodoka ije kubafata saa saba zirageze uburyo ugomba kuba kuri stress ya Hamis stress ya Raulita stress ya Manix wow turayikunda cyane aba MCs mu mentioning abaterankunga bacu dufite Primus dufite Vitalo dufite MTN of course ndetse na BPR Bank mufite vibe zo kubaririmba iyo ngiyo bumve ko ari gahunda kandi aribo bacu abo nibo badatabuja tuba tugomba kubavugira ibikorwa abantu bakabimenya neza bakabikunda kandi bakanabyubaha right so ubutumwa bwanyu guhera Huye kugeza Rubavu guhera tariki 20 tuzaba twatatse imihanda ubutumwa bwanyu ku bakunzi banyu ku bantu bagomba kubategereza buraza kubuhugwa ndahera kuri Mabobo watse nkasoza okay trick ubutumwa bw'abantu bagiye kudukurikira tuzagendana muri bino bihe abantu mwe expecting mwitega ibintu byiza to this time none ibintu byateguwe nibwo bwa mbere uyu mwaka nayo babwiye bwa mbere tutangiye gutegura hakiri kare buriya nk'igihe twateguraga buri minsi 2-3 ariko ubu ngubu ama repetition tuyageze kure kandi yakiburaho hafi icyumweru ubu rero this time tubateguriye ibintu byiza kabisa nimuzatinde cyangwa ngo musibe Bianca abakunzi bawe abantu bawe badanje abantu bakunda inzobe yawe abantu bakunda ijwi ryawe ubwiza bwawe umusatsi wawe ikimero yego ko gisigaye kirihora kiyoboye nation aze gutira barata mbabwire abantu ikintu cya mbere bagomba kutwitegaho ni vibe nk'ibisanzwe ariko none this time around ziri ku rundi rwego kabisa Tricky yabikomojeho ko akenshi urumva twakoraga navuga se turi ku ga pressure ariko nabwo twiteye twebwe kuko twakoraga ku munota wa nyuma tugakora izo practice ku munota wa nyuma ariko ubu ngubu twazitangiye kare tuzigeze kure tubafitiye ama surprise menshi yego menshi Zane ngo rero ikindi bagomba kwitegura ni iki abaterankunga bacu tugomba kubavuga neza nkuko bigombwa ubundi ibindi babiduharire muzaze kabisa abantu bahuye muzaze MC Buryohe Gegetux MC ni buryo u Rwanda rwacu ni uburyo MTN Iwacu Muzika ni uburyo oh my god asetupa ndani ndewe
ikintu ngiye iyo batakwikirije ubyakira gute? ntabwo bijya bibaho. Twarasinyanye n'abafana n'amasezerano aranditse, ngewe n'abakunzi bacu n'abakunzi banjye, heni yabo narayibahariye. Akanyuma bwanya umusarara konseri gusaraza. Umusarara? Umusarara? Njya nsarara ariko Bianca bayabigizemo uruhare rimwe na rimwe mu busarazi bwanjye cyane kabisa, kuko nawe hari ukuntu ajya atuma nsarara, ariko siniyizi nsarara kubera ukuntu nyine kwemusinga ari umuhamagaro wanjye, ijwi ryanjye ryarakomeye, ryabaye hardcore kabisa, ifata ni ikiro cyuzuye. So rero nzitanga 110% uyu mwaka, kandi ndahamya neza ko na timu yacu yose ari uko bimeze. Niba rero ubwo bimeze gutyo, muzambabarire ikintu mbisabira, bajye bazinduka kuko tujya kuri stage kare. Muzazinduke hatazagira akantu na kamwe kazajya kabacika. Saa sita mujye muhari, urumva tuzabakubita performance z'amateka, tuzabakubita shows zitabaho. Muzaze mwacaginze amafone, kandi mufite amafone afotora neza, muzafata amavideo mu posting. Alright, so ni MTN Iwacu Muzika Festival y'uyu mwaka, get ready guhera Huye kugeza Rubavu. Thank you so much MC Buryohe. Maximum respect. Ariko ntabwo wamuhaye assalamu alaikum. Wa alaikum assalam tullahi wa barakatuh ya akhi. Thank you so much Bianca baby. Thank you so much Javis. Ka baby kavuye? Ka baby barakampaye mu message ya gahunda ya leta tuba turimo. Bagutamo ka baby. Bahita bakandamo, nanjye nirebye mbona ndiwe rwose. Nose nuzana baby muto bizagenda gutoza kwita? Shaho uri ibyo bintu ndabyanga. Sorry guys. So thank you so much DJ Tricky.